Turabasuje mwese abakurikiye televiziyo Rwanda tubahaye ikaze muri aya makuru muri kumwe na Leonce Kanzayire. Rero amakuru mu ntara y'Amajyepfo aho Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Dr. Ngabitsinze Jean Chrysostome ari kugirana ibiganiro n'abanyeshuri biga muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye mu rwego rwo kubakangurira kubyaza umusaruro amahirwe atangwa n'isoko rusange rya Afurika. Minisitiri Ngabitsinze yasabye uru rubyiruko kugira uruhare mu ishyirwa mu bikorwa by'iri soko, abibutsa ko urubyiruko ari rwo rukwiye kubyaza iri soko amahirwe kuko rufungutse kandi ari rwo rusobanukiwe n'ikoranabuhanga. Yabibukije ko urubyiruko rwiga ibijyanye n'ubucuruzi ko amabwiriza agenga iri soko rusange rya Afurika ahuye n'ibyo biga ndetse bazakenera gushyira mu bikorwa igihe bazabasoje amasomo yabo bageze ku isoko ry'umurimo. Kameza amakuru makuru ajyanye n'ubuhinzi aho mu mirenge ya Bugarama na Muganza ni mu karere ka Rusizi. Abahatuye kuri ubu ngo bashishikariye guhinga imigozi y'ibijumba ya kijyambere. Iyo migozi ikaba yeraho ibijumba ndetse n'amababi yabyo akaba agurishwa kuko aribwa nk'imboga. Uyu musaruro wose ukaba ngo warabafashije kwiteza imbere nk'uko tubwirwa na Pasco Nshimiyimana. Mu mirima yegereye ingo muri iki kibaya cya Bugarama niho usanga cyane ubuhinzi bw'imigozi y'ibijumba yitwa amatembere. Muragije Imana Charlotte amaze imyaka isaga ine yihinga, ngo hari itandukaniro yayibonyemo ugereranyije n'andi moko y'ibijumba. Amababi yabyo aba ari imboga, hasi ubona ari urugozi rutembera nyine nk'ibijumba, kandi kuko binavaho bikaribwa, ariko n'imboga zikaza kuribwa nta kibazo. Twamara gususura za mboga zacu tukagenda dukata tugeri duto dutoya kujya dukata nyine dodo ku bantu bakeneye kuziteka. Ntizitogoswe muri make ntizibirizwa, zitekwa mu mavuta ugakaranga. Ibijumba biva kuri iyi migozi ntibirwaragurika, gusa ikindi gituma ubuhinzi bwayo bwitabirwa cyane ni inyungu ziva mu kubisarura ndetse n'amababi yayo akagurishwa. Isoko ryayo ngo ryiganje cyane muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubundi abaturage b'ino ahangaha bararangura imirima bakisoromera izo mboga zazo nabo bakajya kuranguza n'abakongomani muri site. None se yabura kuvamo nyine wazihinze ushobora kujyana nk'imifuka ibiri muri site bakaba bakubara nk'ibihumbi byawe bitandatu imifuka ibiri kubera ko ari ingozi zidapfa guhumana uko zishakiye. Ni ukuvuga ngo ukurikije n'izindi ngozi zaba zifite umusaruro uko bigenda kose, kuko niba ari ahantu wahinga wenda nk'ahantu wakura nk'umufuka w'ibijumba ku zindi ngozi ushobora gukuraho ibiri. Imboga zo ziba zaravuyeho mbere y'uko utegura kuzakura ibijumba. Njye naraziriye ubwanjye njye n'umugore wanjye n'abana. Zimboga turyohera cyane. Niza byoshye pe. Ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi mu Rwanda Lab gisobanura ko hashize imyaka irenga 10 ibijumba bihingwa mu Rwanda. Ndirigwe Jean ni umukozi ushinzwe gukurikirana by'umwihariko ubuhinzi bw'ibijumba muri iki kigo. Avuga ko isoko ry'imigozi y'ibi bijumba iribwa nk'imboga uburyo atangiye no kwagukira ku yindi migabane. Asaba abahinzi kwagura ubuso babihingaho n'abatarabijyamo bakabijyamo kuko bacikanywe. Ubu dufite n'abantu boreza amatembere hanze. Ureje ubundi twakoze inama n'abantu barika. Erika yabonye ko hari abaturage basigaye boreza amatembere hanze. Turye i Burayi, hari abantu benshi bari i Burayi bakunda kurya amatembere. Natwe ubwacu ni ikintu tugomba gushyiraho umwihariko, abahinzi bacu, abaturarwanda benshi bakamenya ko imigozi iribwa kandi idufitiye akamaro cyane, ituma abantu bagira imibereho myiza kurushaho. Icyo basabwa ni ukuba batwegera tukabamo buradura, nabo dufite amoko atandukanye yitwa amatembere. Abantu bose babyifuza bashobora kuba batugana kugira ngo tubafashe bahinge amatembere, kuko amatembere reba ko ifite akamaro cyane. Ingano y'ubuso buhingwaho iyi migozi y'amatembere mu kibaya cya Bugarama ntizwi, gusa Lab yabwiye RBA ko mu gihe cy'izuba gusa bihingwa nibura kuri hektari 8. Pasco Nshimiyimana mu karere ka Rusizi. Ishami rya polisi rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga riragaragaza ko ikoranabuhanga rigiye kujya ryifashishwa mu bizamini byo gutwara ibinyabiziga bizakemura ibibazo byinshi birimo kutanyurwa kw'ababa bashaka impushya zo gutwara ibinyabiziga. Ubuyobozi bw'iri shami bukaba bwaragaragarije itangazamakuru uko izo serivisi zizajya zitangwa. Turabibwirwa na mugenzi wacu Kwizera John Patrick. Busanza mu karere ka Kicukiro niho iri shami rya polisi rishinzwe ibizamini n'impushya zo gutwara ibinyabiziga riherereye. Aha umuntu uzajya aza kuhakorera ikizamini cyo gutwara ibinyabiziga azajya abonana n'abakozi b'iki kigo basuzuma ko yujuje ibisabwa.
ubundi atangira ibizamini nta wundi muntu bavugana usibye gukurikiza amabwiriza. Umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga muri iki kigo SSP Gadi Ntakirutimana arasobanura intambwe ku yindi umuntu ugiye gukora ibizamini anyuramo. Ibyo bice nk'uko bivuga ni bice biri mu kibuga, twavuga ko hari umurongo batangiraho ikizamini, ikizamini kigeraho gitangirira naho kirangirira. Iya rero atangiye ku kimurongo batangiraho ikizamini yubahiriza ibisabwa, azaba yabyigishijwe ndetse yanabisobanuriwe. Yavuyeho akurikiza kujya guhagarara ku buhaname, ibyo abantu bamenyereye kwita nka demarage. Yarangije aho ngaho afite uburyo ahagarara, agomba guhagarara amasegonda 3 ariko ntarenza amasegonda 9, akirinda ku kinyabiziga kimusubirana inyuma. Ibyo byose ni nkuko basanzwe bahagarara ku buhaname n'ubundi basanzwe babikora. Hanyuma yarangije aho ngaho ajya kunyura mu nzira aho bahunga inzitizi. Mu guhunga inzitizi ni uburyo bumwe n'ubundi busanzwe bukoreshwa, mujya mubibona rimwe na rimwe, ugasanga ari impamvu yatumye umuhanda bawufungwa igisate kimwe bagakoresha ikindi, wagera imbere ugasanga cya kindi bari bafunze bagifunze bagushubije mu cyo haruguru. Ibyo nabyo tuba dushaka kureba ko umuntu utwaye ikinyabiziga nagera aho ahura n'igihe nk'icyo ngicyo na situation nk'iyo ngiyo, ko azabasha kubyitwaramo. Uri mu kizamini ubu ngubu atwaye ikinyabiziga ari mu muhanda mu kizamini bita circulation, ubu ngubu arimo aragenda. Agashya gahari ubu ngubu nuko iyi modoka ifite ibikoresho byose by'ikoranabuhanga ibifata amajwi n'amashusho, ku buryo ibivugirwa ahangaha muri iyi modoka byose biba bifitwe n'ibyo bikoresho by'ikoranabuhanga. Hehe no kongera kuvuga ngo narenganye, kuko amakuru yose azaba bitswe mu buryo bw'ikoranabuhanga. Umuyobozi ushinzwe ikoranabuhanga mu ishami rya polisi rishinzwe ibizamini byo gutwara ibinyabiziga avuga ko ubu buryo bw'ikoranabuhanga buzaza ari igisubizo ku bibazo byinshi abakora ibizamini bahuraga nabyo. Ibizamini atangira ikizamini afite amanota 100. Amanota mbese tuba twumva ko yarize imodoka arayizi, waje kwerekana ubumenyi bwe. Niyo mpamvu tumuha amanota yose ahwanye n'ubumenyi yakabaye afite nk'umuntu uje gutwara cyangwa gukora ikizamini cyo gutwara ikinyabiziga. Hanyuma iyo agize ikibazo cyangwa akagira twabirantega dukeya dutuma amanota agabanuka, ikoranabuhanga rirabimwereka. Ariko nanone tuba twamubwiye ko agomba kwirinda ko amanota yamugabanukana cyane akajya munsi ya 80, kuko gutsinda ikizamini ni 80 kuzamura. Bivuze ko ashobora gukora udukosa dutoya dutwara amanota makeya, ariko n'ubundi agatsinda ikizamini. Ubuyobozi bw'iki kigo buvuga ko gifite ubushobozi bwo gukoresha ibizamini abantu basaga 1000 ku munsi. Kwizera John Patrick, i Kigali. Twerekeze mu karere ka Gicumbi, aho binyuze muri gahunda ya Hinduka Wigire, abagore bo mu murenge wa Mutete buzurije inzu mugenzi wabo wari umaze igihe aba mu nzu itameze neza. Uyu munsi akarere ka Gicumbi kakaba kizihije umunsi mpuzamahanga w'umugore, ari nabwo uwo mubyeyi yashyikirijwe iyo nzu, akaba yaganiriye na mugenzi wacu Theogene Twibanire. Koze cyane, turi mu rugo rwa Valentine, ni umwe mu bagore bahano mu murenge wa Mutete. Ni umugore uvuga ko yarabayeho nabi cyane. Iyi nzu iri inyuma yanjye niyo yabagamo, imeze nabi, havuga ko yayibayemo mu buzima butoroshye. Valentine, turi kumwe hano, uraho neza? Urongere ijwi, hanyuma kameramani ashaka twegeye, nta kibazo. Iyi nzu wayibamo yo gute, kuki wabaga mu nzu imeze gutya? Nuko nta bushobozi nari mfite, kandi nari ndi njyenyine, kandi mfite abana 4, kandi bose bariga, nta wamfasha, ntawe twajyana mu kiraka, ntunzwe no guca inshuro. Umugabo wanjye dutandukanye hashize imyaka 9, aka kazu ni mama wari wakanyubakiye kubera uburushyi nyine. Ariko ndashimira abayobozi beza babigizemo uruhare bakamfasha kunyubakira inzu. Rwose ndabibashimiye kuba mbonye aho kuzajya ndara n'abana bakagira icyumba cyabo, nkabona n'aho kwakirira abashyitsi, nkabona n'ibikoresho. Ibyo ndabishimira ubuyobozi bwiza. Yego, inzu Valentine avuga ni ingi mureba hano, ngira ngo murayibona, ni inzu nziza cyane. Inzu irimo ibikoresho byose, irubatse, irasakaye, irimo sima. Akaba ayitashye kuri uyu munsi bayimuhaye. Ni inzu yubakiwe kandi yubaka mu bufatanye n'abagore bahano muri murenge wa Mutete ndetse n'ubuyobozi bw'akarere. Yatwaye amafaranga y'u Rwanda asaga miliyoni 6. Hanyuma Valentine, uri yumva gute nyuma yo kujya muri iyi nzu? Ni icyo uvuga ku burenganzira bw'abagore cyangwa se no ku bushobozi bw'abagore uyu munsi? Ndanezerewe cyane.
rukura abagore dufite ijambo kandi dufite ubushobozi najyaga nitinya ko abagore nta jambo dufite cyangwa nta nicyo twashobora ariko uyu munsi ndabibonye rukura imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro kuko imana yadushubije ijambo kandi iduha n'ubushobozi urakoze cyane ni muri gahunda abagore bahano imutete bafite yitwa hinduka wigire uyu munsi akaba ari wo akarere kahisemo kuza kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahariwe umugore ku rwego rw'akarere nyine ka Gicumbi njye nitwa Theogene twibanire Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Dr Ngabitsinze Jean Chrysostome yaganirije abanyeshuri ba Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ku bijyanye n'isoko rusange rya Afurika mugenzi wacu Jean Pierre Ndagijimana yarahari aratubwira uko ibyo biganiro byagenze turi muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye aho Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Dr Ngabitsinze Jean Chrysostome yasuye bamwe mu banyeshuri biga muri Kaminuza by'umwihariko biga mu ishami ry'ubukungu ari kubaganiriza ku bijyanye n'isoko rusange rya Afurika amahirwe ahari ndetse n'uburyo bakwiriye kwitinyuka nk'abanyeshuri noneho banajijutse bakaba ari bo baba abambere kugira ngo iri soko rusange rya Afurika baribyaze umusaruro bitewe ni byo bohereza hanze biturutse mu Rwanda hari bamwe rero muri abanyeshuri turi kumwe nk'uwitwa Nkunda umucunguzi Leonard numwe mu biga muri Kaminuza tubwire iri soko rusange rya Afurika ministre yararimo abaye ikiganiro ese kuri wowe urabona ari iki wungukiyemo se bizagufasha iki mu gihe uzaburangije kwiga murakoze iri soko rya Afurika icyo mbona nuko rije kongera amahirwe no kuvuga niba hari uburyo bwo gukora business ukayikorera mu Rwanda hanyuma ukaba ushobora gucuruza ibicuruzwa byawe hano mu gihugu gusa biraza kongera isoko cyangwa kujya gucuruza hanze biraza kongera inyungu iva mu bucuruzi ikindi nuko niba iryo soko rishyizweho byanga bikunze imisoro abantu bishyura ku mipaka n'iki biraza kugabanyuka cyangwa se binaveho kwa riso kwenye nyafrika. Yaka tulewe nkamwa banyeshuri noneho muri kwiga ese mu gihe muzaba mushoje amasomo yanyu nkuko yabibasabye ese koko hari uburyo bwo kwitinyuka murabona muzabiryaza umusaruro iri soko nkuko bisanzwe n'ubundi buri kintu iyo kigitangira barimo imbogamizi kubyaza umusaruro iri soko birashoboka kimwe nuko nanone bidashoboka ni ukuvuga niba tudashobora kugira igishoro cyo gutangira ngo dutangire business domestically ku participating internationally nabyo biraza kugorana so rero navuga ko birashoboka bifite ariko probabilities bikongera kandi ntibinashoboke bitewe n'izindi mbogamizi zihari Birumvikana rero nk'uko uyu munyeshuri abigarutseho n'abandi bagiye bamubaza minisita bamubazaga uburyo bazabikoramo igishoro ndetse n'aho bazakura ayo mikoro nyine yo gutangira guhatana kuri iryo soko rusange rya Afurika ariko nawe yababwiye ko ibintu byose bishoboka mu gihe harimo ubushake bagomba no kwegera n'ibigo by'imari bagatangira kujya bakorana nabyo mu gihe bazaba barangije kwiga bakitinyuka yababwiye ko ikintu cya mbere ari ukwitinyuka no kugira ubushake ibindi byose bikazaba bikorwa kandi bikazakunda aya makuru mahanga ni yatugejeje ku musozo w'iyi gahunda y'amakuru turabashimiye cyane kwa mwakurikiye mukomeze kunogerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye